Now, yambi, muraho, mana yisi nijuru, kwe mihanda yuyu munsi iriwe yanyereye. Ubuse turayinjiramo gute, umva. Iyi modoka yose dore ntago iruka ko. Yewe nanjye nuko pe. Aburi iki se ngo? Zogesho. Zogesho ndagapfosha rukana. Abwo naja kogira ijoro reka reka. Singiye kugwa muri dushe da. Aho bogera singiye kuva mu mwuka mana yanjye. Ewe gawe ntanaje noga buri gihe. Mu cyaro twogaga iminsi icumi zishize. Noze cyane naje guhinga se gura muhini gwirasuka. Guhingaga wakuyemo wambaye isengeri. Ubona gwa koga kandi amazi ashyushye amazi ari muri dushanyu arashyushye. I'm going to go to the house. Kumafuranga ndaruze bro. Eh koko mana ya. Ega ntago muzi nalo twa twaravuye. Twavutse nda ngo kubasinze sibyo. Ako ngusengera nkande wakoze iki? Wari wangurira inzoga imwe ngo mbyemere. Wari ibyiye wa mugani wabana. Ngahanga uko mutima. Byakomeye. Bifujwe kandi ko imyaka yabatemerewe kunywa inzoga iba ku 18 ikagera kuri 21. Mugiye hari ifoto yazengurutse yatewe bose babireba uyati itangazo rigenewe abasinzi murekere kwihoma ku nzoga by'umwihariko mwebwe b'imyaka 18 ukunduka nk'imisuzi se bite byawe iby'inzoga byo byamaze gufata indi ntera ubu mapfu noneho mapfu no guhita mu kwibera ibimara noneho numva tugomba kwibera ibimara ntihagire ikintu kimwe tumenye nibyo byiza kurumva umuntu ukimara nta kimwe wamubaza inywa gusa arakunda igihugu mana we wamusha muri weekend twagiye kumva twumva umukuru w'igihugu agize ati ari report narayensomye ariko abapolisi nabo nari bamereye nabi bakoze report y'umuntu bafashe ni member wa parliament yacu bafashe yanyoye bampimye igipimo cyari kigiye guturika kubera rukohora yanyoye hanyuma baza no gusanga muri record zabo ibyo bibaye ngo nk'inshuro bamufashe nk'inshuro eshanu ubu rwa gatandatu mu gitondo cyo kuwa mbere tuza kubona ibarwa yitwa Gamariyeri Mbonimana ngo ko yamaze gushyikiriza inteko nshingamategeko ibaruwa y'ubwegure bwe ku wa gatanu w'icyumweru gishize ngo nibwo Depite Mbonimana yafashe atwaye imodoka yasinze ngo si ubwa mbere yarafashwe yasinze bamwe bati ngo disi wa mudepite icyo yazize nicyo I've talked, I have finished. The plot is over. Yes. Kuri uyu munsi aza kujya ku rubuga rwe rwa Twitter andika ati mbikuye ku mutima mbasabye imbabazi nyakubahwa perezida n'abanyarwanda mwese nakoze icyaha cyo gutwara imodoka nanyweye inzoga nafashe umwanzuro wo kutazongera kunywa inzoga mwumve gutakamba kwanjye niteguye kuzuza neza izindi nshingano zose mungiriye icyizere naho ngo mu kiganiro ngo yahaye igihe yagize ati ntabwo nzongera kunywa inzoga
ukundi n'umudamu yari yarabimbwiye birananirana. Hagataho mwari muzi ko hano muri iki gihugu cyacu nahandi nasanze serivisi nziza zijyanye n'ibikoresho byiza kandi bigezweho, yaba mu gufata amafoto, amashusho, graphic design ndetse n'abakoresha drone, usibye muri Innostar Studio. Eregani na mugihe byari ne biju muri bamenya bikomeje gutungura benshi, dore ko yagiye ku rubuga rwe rwa Instagram agasaba abakunzi be ko bamubaza ibibazo bashaka. Kuri iyi mihanda hari amakuru ahwiwizwa ko yaba yarabyaye umwana wa kabiri. Mama kenama hari uwagize gutya namubaza icyo kibazo ati ese koko warabyaye? Arabihakana. Hanyuma undi aramubaza ati sibyo twumva nibyo koko watandukanye na Sentore? Ati buriya muzumva n'ibindi, ahubwo reka nzabisubirize rimwe, byabaye byinshi. Bamwe bati ariko usigaye ukundana na Jim. Ati ariko buriya nagiye tutakundanye. Ahita yongera ashyira abantu mu rujijo. Undi aramubaza ati ese nyuma y'umwana wawe n'umuryango wawe ninde muntu wundi ukunda? Ati umugabo wanjye. Subhana wa taala, shitani se ana laharis wa mushaga. Mu gihe twari turi mu rujijo ku munsi w'ejo, igisonga cya mbere cya Nyampinga w'u Rwanda 2021 Amanda Akaris ari mu buryo bw'urukundo, dore ko yagize urya tera imitoma umusore bari mu rukundo. Ati hamwe nawe niho hantu honyine haba amahoro, numva noroshye kandi ntekanye. Hamwe nawe nzi neza ko Imana ibaho kandi idakora amakosa. Ndagukunda. Arangije amukubita aka ariko wa mukoga byavugwaga ko yatwaye karera hasa n'umukinnyi wahoze ari umukinnyi wa Aperi FC agize gutya nawe amashusho ari gusomana na Rwatubyaye abagize gutya agiye hanze. Ati buriya rero wari ubizi besto, ndagukumbuye bebi wanjye. Genda sha genda ntabwo ntiburaya narabyihariye. Mukandi kanya ati besto, ni ukuri kw'Imana ndahukumbuye. Toka. Ubu se harabigenza ntayekwiteresharije ntibyari biri kuri iyi mihanda. Eregani na tuba twamanukanye na Innostar Studio. Ibindi bisobanuro amagara cyangwa ukatwandikira kuri WhatsApp 0 7 0 1 8 9 2 2 6. Ushobora gucisha ubutumwa bwawe kuri website yacu ariyo www.innostarstudio.com. Amazina yanjye nitwa Hirwa Redemptus. Reka dukomeze twagura umuryango, dukora subscribe aho munsi, like, share na comment, naho ku munsi uwejo.